Yes, ndagusuhuje nanone guhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari kugira ngo tujyane gatanu kuri gatanu narabyiyemeje kandi ngomba kubikora kugira ngo nyeba kubitama updates noneho ubundi mumenye uko isi imeze niko biba bimeze ni kuwa kane ari wo munsi nanone tuje kugira ngo tubaramburire aya makuru nkuko twagiye tubyiyemeza ubushinwa bufashe indege yabo ya Shinyanga J15 bayizamurira hejuru ya Mato ya Karundura destroy ndetse na SS Ronald Reagan aho ziri hano muri mu nyanja ya Taiwan ahangaha mu ruhande rugomba kuba runyuramo indege rugomba kuba runyuramo amato ayariyo yose ubwo ni mu nzira idafite nyirayo ariko noneho iyi ndege Shinyanga J15 ikaba yagerageje gukora akazi shobora kuba yakoraga akazi ko kuneka ikaba yagaragaye iri kugenda hejuru ya destroy ndetse na SS Ronald Reagan aya na mato ari haryamye hano hafi na Taiwan ndetse akaba arimo arakora ikintu kitwa uburinzi iyi ndege rero iteje rwaserera cyane n'impaka nyinshi kuri leta z'ubumwe za Amerika ndetse n'abashinwa ku buryo bateranya amagambo amwe ari amwe ya danger nyuma y'uko bijye nyuma y'uko abanyamerika bari bari hasi hano muri destroy ndetse na SS Ronald Reagan abari hari abanindwanye z'abanyamerika ba Marine baba bari muri aya mato bagerageje kubwira uburuse ukubwira ubushinwa yuko bagomba kuva hejuru yungiinde hejuru ya mato yabo badakomeza kuhanyuza batakomeza kuhanyuza indege ubwo babukabataha dere uko bibagende kindaje mbikuramburi niba uri mu Rwanda ukaba ariho uri kutwumvira gatanu kuri gatanu tuguhaye ikaze ushobora kuba uri Rusumo cyangwa Ikibungo ndetse na za Nyagatare na za Kabarore ukaba ari wowe utwumvira ndetse warakaniye uravuga uti ko byagenda kose ngomba kuba ndi kumwe n'umutaramu wa mutaramu ndetse turi kumwe nawe muri aya makuru nanjye ndakubwiye ni nguhaye ikaze abandi bashobora kuba bari za Rwamagana abandi bari mu Bugesera abandi bakaba bari na za Huye ku Kanyaru aho hose birashoboka gitarama ndetse ni Muhanga mwese ari mutwumvira tuyabibona cyane bamwe mukunda kuduha rwose kutwandikira mutubwira ko ariho muba muri kudukurikiranira abari Nyamasheke za Karongi ariho muri mukaba ariho mukurikiranira Rwanda Paparazzi TV namwe tubahaye ikaze reka twihute noneho nituri butinde mu macross cyane noneho tubakubite aya makuru yo mu Bushinwa tubashije kwakira kuri uyu munsi w'igitondo cyo kuwa kane nyuma yaho Amerika iri guterana amagambo cyane n'igihugu cy'Ubushinwa Ubushinwa bugize gutya nyuma yaho bwakomeje gukomeza buterwa ubwoba ndetse na leta z'ubumwe za Amerika nabwo bugize gutya buhagurutsa indege yabo ya Shinyanga J15 barayihagurutsa bajya kubereka yuko nabo bashobora kuba babenderanyaho cyangwa bakabereka ko bafite ubushobozi bafata indege yabo bayijyana mu kirere cya destroy noneho bamaze kuzamura hejuru abanyamerika babibonye ko hari indege iri hejuru mu kirere cyabo ndetse ahantu bitanemewe yuko hari indege niyo yaba ari icyegihugu ishobora kuba yajya hejuru ya destroy cyangwa se yano mato ya SS Ronald Reagan ku buryo bashobora kuba bazamurirayo indege ntago biba byemewe kuko uko bimeze kose aya mato yose y'abanyamerika ari ku ruhande rwa Taiwan mu nzira idafite nyirayo niho bibereye ntabwo bigeze basayinda ngo bashobora guhagarara ku ruhande rw'Ubushinwa ibingibi nyuma y'uko bari bamaze kubona umushinwa zamuye izi ndege agakomeza zicisha hejuru yano mato abanyamerika bitewe n'ubutasi bwabo batekereza kabiri bahise bagerageza gusaba abari mu mato hasi kugira ngo bakore ibishoboka byose batange sinyari noneho bagerageze kubaha last warning iri bakomeza kuzamura izi ndege hejuru yano mato yabo ko
byanze bikunze baza kuyamanura bakoze ikintu cyitwa kohereza message ndetse bagerageza kubaho ubutumwa bubereka ko inzira barimo ari inzira y'ingona ati aha ngaha muri ni inzira y'ingona ndetse ni inzira y'intare mushobora rwose kuva muri iyi nzira y'ingona vuba na bwangu mukavana izo ndege zanyu kuko mukomeje kuzirembya hejuru y'ikirere ya kino kirere cya Taiwan cyane cyane noneho mukamunazimanitse hejuru y'amato yacu byanze bikunze izi ndege mushobora kwisanga tuzimanuye zikaba ziri kuganira n'iyi nyanja ya Asia Pacific nibwo bagerageje kongera baha message barababwira bati muvane indege zanyu mu kirere cyacu muri kino kirere hejuru y'amato yacu umushinwa ntabwo yigeze agerageza kubiha agaciro ahubwo yafashe indi minota itanu akomeza azunguruka leta zunze ubumwe za Amerika yaje gukora ubutasi isanga ko iyi ndege shinyanga J15 yari irimo gufata amashusho y'amato y'abanyamerika ndetse ayari yakoraga mu butasi kugira ngo ineke neza neza ibintu biri kuri aya mato ya leta zunze ubumwe za Amerika ibingibi mu kubimenya nta kintu na kimwe bya bahinduyeho ahubwo icyo bakoze batanze ubutumwa kuri leta y'Ubushinwa barababwira bati byanze bikunze murimo murakina n'ingona mugerageza kohereza indege zanyu kugira ngo zize kuneka wamato y'Abanyamerika ati cyangwa mwibeshye mutekereza ko aya mato ari aya Taiwan ku buryo mushobora kuza mutsimbagiza aya mato mukimbagiza ku buryo mushobora kuza mukazamura indege zanyu mu kirere neza neza ahantu hari amato ubona ko mushobora kuba hari nk'ikintu mushobora kuba mwahemukiraho kuri aya mato yacu mukanatinyuka mukayazamurira hejuru y'ikirere cyacu ati cyakora mwaneye isoni ni gute mushobora kubitinyuka mukabikora mutarigera mubona indege z'Abanyamerika zisimbuka kuri ano mato ya SS Ronald Reagan agerageza kuza mu matware yanyu ahubwo mukaba mugerageza kuyohereza hejuru ya kino kirere cya Taiwan none ikindi cya kabiri mukanatinyuka mugakandagira mu nzira y'ingona ati ubuko ko murabona mukabona mudafite kwiyenza kumwe kurenze leta zunze ubumwe za Amerika yaboneyeho umwanya yo kubwira leta y'Ubushinwa irababwira iti twebwe ntitujya dutanga warning rimwe kabiri gatatu muramukamwongeye gukina n'ibyo muri gukina nabyo mugerageza kuzana indege zanyu hejuru y'amato yacu muhite muyasezeraho ati nubwo mwazana indege bwoko ki ariko tukangira kubona satellite zacu zikongera kutwereka ko mwarenze imbibi muri hejuru y'amato yacu izo ndege uko ziba zimeze kose muzisezere kuko uko byagenda kose turaza kuzirasa kandi ntabwo twifuza gukomeza tubivugaho cyane cyane kuko muri abantu bakuru murumva mukomeze mugende niba mushaka kusimbutsa indege zanyu muzisimbutse muzijyana ahatari amato ya leta zunze ubumwe za Amerika ahangaha ni ukwinjirira iby'ubwirinzi bwacu no gushaka gukora kudukoraho ubutasi kandi twebwe nta butasi twigeze tubakoraho leta zunze ubumwe za Amerika ahangaha bakomeje bavuga ko ibintu bagomba kubaha cyane bagomba kwitwararika bakubaha amato ya leta zunze ubumwe za Amerika ari muri iyi nyanja ya Asia Pacific ati kuko natwe nk'uko muzi ko nta mutekano wanyu tuba twahungabanyije namwe rwose mugerageze twubahane ntimukomeze kuzamura izi ndege zanyu za shinyanga J15 muhano hejuru y'amato yacu aho twibereye kuko twebwe dufite akazi kacu turimo ntabwo twaje gupingana n'Ubushinwa gusa turabateguze muramuka mwongeye kuzana indege zanyu za shinyanga J17 cyangwa se niyo zaba izindi zikagerageza guca hejuru y'amato yacu kandi zikomeza zihazunguruka turayarasa leta zunze ubumwe za Amerika ntabwo irinzi ijya kubirya indimi ngo ijye kuvuga gutya ahubwo ihise ibwira Abashinwa ko nibongera kuzizamura byanze bikunze bari buzimanure zikisanga mu nyanja ya Asia Pacific reka tuze nanone wijya kure na ma episode y'amakuru tuba tugomba kuba kubita umunota ku wundi.